Mu nkiko, hanyuma ambwira ukuntu ngewe umukwe wanjye nta n'amafaranga agira. Reka nkubwire, nta n'ubwiza agira. Ni gute ngewe najya ku mukwe wanjye, my dear? Ni gute? Ibyo bintu ngewe mu ndangagaciro mfite, uzafata inzira, nturi umunyamakuru, uzafata inzira ahantu nirirwa cyane, iyo karitsiye nta nubwo nyirirwamo. Ndakubwira ngo ubu ndi ku Muyange, nushaka utega unsanga aho ndi, urumva? Nkwereke urugo nkoramo ikiraka, ha? Urumva, niba Cecile ari umucuti wawe cyangwa hari ahandi muziranye, nagusabaga ntiwamfasha tukajya kumuvuza, kuko ni ukuri nabuze uko muvuza njyenyine. Uriya ni umwana nibyariye, umwana umwe. Njyewe mfite imyaka 53, ndaje mbaye iwabo, ariko njyewe numvaga nta n'ikibazo gihari. Abantu bakanseka, abantu dukorana bati: "Tu bagiye kwaka umukwe ugifite imbaraga kubera iki?" Impamvu anyanga, nkeka yuko ari uko azi ko nzi amabi menshi yakoreye muri ruriya rugo, amabi ye menshi. Nabonye ikintu umubyeyi atakwifuza, ntakwifuriza undi mubyeyi kubona. Umwana w'umukobwa arahinduka. Hagati aho hari ikintu ntakubwiye. Halo? Muri aho? Muraho neza? Yego, twaganira se? Oya, nta kibazo, ndi mu nzira genda, nta kibazo. Ibiki? Ni ibijyanye na biriya nakwandikiye by'uko umukobwa agushinja kumusenyera. Mbere y'uko tuvugana, reka nkwisabire akantu, sibyo? Yego. Niba Cecile ari umucuti wawe cyangwa hari ahandi muziranye, nagusabaga ntiwamfasha tukajya kumuvuza, kuko ni ukuri nabuze uko muvuza njyenyine. Uriya ni umwana nibyariye, umwana umwe. Njyewe mfite imyaka 53, nabyaye umwana umwe, ise amuntana afite umwaka n'igice, nanga gushaka, mwishyurira ishuri ararangiza, mwishyurira iniverisite ararangiza. Akirangiza ati: "Ndashaka gushaka." Nanga kumwitambika, yari afite 24, aba aragiye. Ubukwe turabutashye n'abacuti banjye n'abaturanyi n'aho nkora, nibo babutashye, urumva? Umwana ndamushingira, aragiye, abyaye rimwe, ubwa kabiri, kuko inda ya mbere yamuguye nabi. Ubwa kabiri, njye nakoraga, ubundi nkora na Colombiere, ni ahantu maze imyaka myinshi cyane, mpamaze imyaka 26, urumva? Kuko nari ntuye Kacyiru, ngatura hafi y'ishuri. Urabizi, na Colombiere yari iri mu gishanga, uretse ko ubu ngubu yagiye hakurya muri Vision City. Hanyuma umwana w'umukobwa aragira atwita inda ya kabiri. Atwita inda ya kabiri iramugora pe, tugahora tujya mu bitaro. Ndavuga nti: "Rero umwana wanjye ntabwo agiye," kuko umugabo we yagumanaga umukuru mu rugo, njye nkaba ari njye ujya kurarayo. Ndareba, ibi ni ibiki koko? Hanyuma umukobwa wanjye aza koroherwa, arabyara, nshaka gusubira iwanjye. Ariko hagati aho nza kwimuka, niwe wenyine waje aranyimura. Nkajya mvuga ati: "Ntabwo ngiye kuba mu bakwe." Ariko bitewe n'impuhwe nari mufitiye, kubona ahora mu bitaro, hari akabebe k'imyaka ingahe, ise ahangayitse, ndavuga nti: "Reka ngende nirwarize umwana wanjye, nibirangira nzasubira iwanjye." Nuko umwana wanjye kwimuka naje ntanabishaka, niwe wafashe imodoka naho nari ntuye baguha, afata imodoka, hari saa 12 za mu gitondo, we n'umugabo we baraza barampakiza, ndagenda. Ariko mvuga ngiye kurwaza umwana wanjye, ndagiye ibintu aho abyariye. Rero nshaka no gutaha biranga. Ati: "Ese urajya kuba wenyine kubera iki? Wagumye hano?" Nanjye wumva uburyohe bw'abuzukuru, urumva? Nari maze kwishimira uwo mwuzukuru amaze kugira imyaka 3, ndi umwarimu. Mufasha kwandika, gusoma n'ibiki byose. Ati mbiva ndagiye ntanze inzu y'abandi hariya Kacyiru hafi kwa Sorina ku muhanda w'amabuye. Ubwo ndaje mbaye iwabo, ariko njyewe numvaga nta n'ikibazo gihari. Abantu bakanseka, abantu dukorana bati bagiye kwaka umukwe ugifite imbaraga kubera iki? Kuva njyewe ni inyungu zanjye, Kacyiru mba njyenyine, ariko hariya mfite abuzukuru, urumva? Mbese mu nyungu zanjye gutyo ndahaguma. Mwana wanjye rwose nta kibazo dufitanye. Semeka muri 2020, muri 2000 combien, aragiza agira atya, tubona umwana w'umukobwa arahindutse, tubona atangiye no konsa umwana bikaba ikibazo, tukabica. Tumubwira ni gute umwana arira, umwana w'umukobwa arahinduka. Hagati aho hari ikintu ntakubwiye, naramureze turi twembi gusa, ariko twumvikanaga, abaturanyi barahari baguha ubuhamya pe. Njye nta nubwo natuye ahantu henshi wenda ngo twanahangayika, twajya mu Kiyovu hariya, twajya he, bose bajyaga birirwa bambwira se: "Umwana wawe wowe urera ute? Wowe urera ute? Ni gute mwumvikana? Ni gute umwana wawe atazerera?" Iki yaje guhinduka ku munota wa nyuma, byaye kabiri, mbona yirirwa kuri telefone, ntashaka kugira ikintu akora, yewe no konsa umwana atangira kubyanga. Kumbe ngo hari umucuti we hariya mu Biryogo wamuhaye pasi, ngo uyu muntu niba ari umu DJ wo muri Tanzania, wo mu Tanzaniya. Njye uwo muntu sinamuzi, gusa hari amafoto twajyaga tubona kuri nuza ari gupostinga kuri post ze. Famille turakubitwa n'inkuba, mukuru wanjye arababara, musaza wanjye arababara, famille mbese turumirwa, tuvuga tuti tugushije ishyano. Umuntu ufite umugabo basezeranye imbere y'Imana n'imbere y'umurenge, ni gute atangiye guposita abandi bagabo? Umva, akagira na nyirasenge uba muri Kongo ahitwa Uvira, akampamagara akambaza ko twashingiye Cecile, ibi bintu turi kubona ku ma post ye, ku ma status, ni ibiki? Njyewe sinkabimenye. Urumva, ngenda umwarimu, n'ubu ngubu nkubwira iyo mvuye mu kazi nigira mu karaka, n'ubu ngubu nkubwira ndi ku Muyange, ngera iwanjye saa 3 z'ijoro, bava saa 12 za mu gitondo. Iyo quartier, nta nubwo iyo quartier inshinja irananzi, ahubwo irananzi. Njyewe ngenda mu gitondo ngataha nijoro, ubu nkubwira ndacyari ku Muyange. Urumva, tugushisha ishyano nyine, nta kundi. Ariko ntabwo yasupportaga kubona mutonganya, ahita imico mibi, hahandi agenda akaza yasinze, yigeze kuza saa 8 z'ijoro, hanyuma umugabo yicaye amutegereje. Umugabo aje aramubwira ngo n'ejo, aramubaza ngo uvuye, undi aramubwira ngo uzajye ukontorora utwo twana twawe. Sinabyihanganiye, navuye mu cyumba aho narindi ndi kumwe n'abuzukuru, ndabakingirana, ndaza ndamubwira ko ibi ni ibiki, ko birenze kamere? Akantuka bya bitutsi by'abashumba b'ingurube, akantuka kwera kansisibiranye imbere y'umugabo we. Umugabo akambwira ati: "Mama, ihangane, nagize amahirwe ngira umugabo, ngira umukwe ufite indero pe, kandi ni na mukuru, uzi imyaka amurusha? Muje 18, ariko akamwihanganira." Akagira ati: "Ndavuga ni ibintu rero sinzabishobora." Mu gihe nkiri kwitegura ngo ngende, kuko ngewe impamvu anyanga nkeka yuko ari uko azi ko nzi amabi menshi yakoreye muri ruriya rugo, amabi ye menshi. Nabonye ikintu umubyeyi atakwifuza, ntakwifuriza undi mubyeyi kubona: umwana w'umukobwa akagenda agata, akagenda mu gitondo saa 12, akagaruka saa 5 z'ijoro, saa 4 z'ijoro, niyo yari amasaha ye, afite abana bato. Njye nkavuga ni nuko wenda mbona niyo mpamvu, kuko azi ko nta kibazo, sibyo? Nkavuga, nkarakara, nkagira ati: "Uzajye gukontorora ibyo mu rugo rwawe." Yewe ntuze mbese. Turumirwa. Mukuru wanjye yavuga akamutuka ngo uri ikigoryi nka mama. Mukuru wanjye, umuntu ufite imyaka hafi 60. Musaza wanjye, reka da. Famille y'umugabo we, reka da, nta muntu n'umwe bumvikana. Famille yanjye ngo turi ibigoryi, ngo turi ibiki. Turashoberwa. Ntangira kubona ko umwana wanjye arwaye pe. Ntangira kujya muporopoze. Icyo gihe Grace Room yari igezweho, nkajya mbona abantu ngo barakizwa, ngo barakira. Ngenyeka yuko hariya Tanzaniya ni ukuri hari ukuntu bamugenje, wagira ngo ubwenge barabuteruye. Niyo avuga uba wumva asa n'ucometse ku mashanyarazi, nta bundi bwenge, ni ugusebanya, ni ugutukana, ibitutsi agira mu kanwa ke ukabyara we. Mbese ngewe niyo mbonye nsesa urumeza, nsesa urumeza. Iyo mubonye nsesa urumeza, mba numva ndi umudiyabetike. Buri gihe mba nagiye kwa muganga, isukari yazamutse. Kubera iki? Sindyama. Uzi kubyara umwana umwe, ukanga gushaka ngo utazamubabaza, ukamushyingira, bikabyara ibi ngibi, mbese biranshobera. Noneho hagerekaho izindi ngeso tutazi. Aragenda, umuntu amuha akazi, aba aragiye aribiye. Imana we, yibye amafaranga. Nanjye ubwanjye sindayatunga, maze imyaka 26 sindanagira économie ya miliyoni 5. Ariko umwana wanjye yatinyutse kwiba amadolari. Urumva, ajya kuri konti y'abandi baramwizeye, ari umusinyateri, aba aribye. Atangira kujya yurira indege Kanombe mu mafaranga y'abandi, agafata abo bacuti be bakirirwa mu kabari. Ngengeka ko n'urumogi arunywa, kuko ari ukuntu ajya ampamagara nka saa 5 z'ijoro, akanuka bya bitutsi bya bindi. Ariko icyo gihe ibyo kuvuga ngo namutwaye umugabo nta byari byakaje, oya. Ubwo mbonye bigenze bityo, ajya ntakira nyine mukuru wanjye ngatakira. Urumva, ntabwo wajya kubwira famille ngo ujye kuvuga umwana wawe, nkabibika mu mutima wanjye. Bigeze no kumufunga, najya kumureba kuri prison hariya, kuri gereza hariya kunyuza ku i Nyamirambo, bamufungiye ayo mafaranga. Umugabo aragenda agurisha, dutakambira, kuko uwo muntu yari wamufungishije ni umwana wa mukuru wanjye uba i Burayi. Urumva, aragenda, ndamutakambira nti: "Mwambabariye nkazakora nishyura." Ariko n'umugabo we turatakamba. Umwana w'umukobwa bari bamukatiye kujya mu Mageragere, byari byarangiye, bagiye kumwohereza Amageragere. Ariko umugabo aratakamba, nanjye ndatakamba, ndavuga nti: "Ibintu ni ibya famille rwose, mutubabarire." Umwana w'umukobwa, umugabo we agurisha akabanza ke ka miliyoni 3, ati: "Dore ubushake mfite." Yamuhaye ngo niba ari 2,500,000, nta nubwo mbizi, kuko njye ntibashakaga ko nambimenya ibyo bidega, ngo ntarwara pressure, kuko ndwaye diyabete. Bakavuga bati: "Turwaje umuntu diyabete, hikubitireho na nuza na pressure, reka tujye tumuhisha ibyo bintu." Ngiye hari n'ibintu byinshi bye ntamenyaga, nkaba nabimenya gutyo gusa. Nuko hanyuma umwana w'umukobwa avuye kuri gereza, niba ari ukubera isoni, niba ari iki, ariko hagati aho yabwiye mukuru wanjye, yahamagaye mukuru wanjye, aramubwira ngo: "Wabwiye murumuna wawe ngo akamvira iwanjye, kuko ntamushaka, ngo yivanga mu byanjye." Urumva, ni bya bindi abatashye saa 8 ari gutukana, nanjye nkamutuka, nkamubwira nti: "Ibyo ntaho byabaye mu muco nyarwanda." Urumva, ibyo rero ntabishake, tubabanze nyine, urabyumva. Noneho arangije yandikira mukuru wanjye ati: "Ndakubwiye ngo deadline, ngo ibyo nzakorera murumuna wawe." Mukuru wanjye n'ubwoba bwinshi arampamagara ati: "Wavuye mu rugo rw'abandi?" Ati yanyoherereje audio iteye ubwoba. Numvise nari nifitiye akazu, nisabiye umwarimu SACCO, nari narasabye bangurira akazu hariya Rutonde. Nimutse, ndasezeye, hari mu gitondo kare kare, ndabyuka mfata ibyanjye, ndagenda, ndasezeye abana batarabyuka, ntabona batambona ngiye bakarira, kuko ni ngewe twabanaga n'ubu ngubu mana. Hanyuma mba ndagiye, mvuye muri urwo rugo. Ngewe ngira ngo wenda ni ngewe kibazo, nimpava azubaka urugo rwe, areke kuzerera. Ashobora kuba azerera kuriya kubera ko wenda abona mpari ngomba kumurindira urugo rwe. Iki ndavuga ni reka mpave mpare abuzukuru, ntitaye ko yirirwa azerera, abana bagiye guhangayika bari kumwe n'umukozi n'iki byose, ndabyirengagiza, mva muri urwo rugo, ndagenda muri 2023, mba ndagiye, ngiye gutura Rutonde mu nzu yanjye, nditurira, nkajya nzinduka kare kare, nkaza ku kazi na Colombiere, ngasubirayo, nkafata imodoka Nyabugogo, nkigendera. Numva ibyo byose niyubakamwo amahoro, ariko ntayo nari mfite mu by'ukuri. Nuko ubwo mukuru wanjye akajya aza kunsura, abana ba mukuru wanjye, mbese nta kibazo, barankomeza, baravuga bati nta kundi. Ubwo mba ndagiye, ndi ku kazi, numva umukwe wanjye arampamagaye, ati: "Mama," ati, "uzi ukuntu ibintu bimeze?" Ati: "Barampamagaye muri karitsiye, bambwira ko mama bebe," twamwitaga mama bebe, ni Cecile Gloria wanjye, mwana wanjye umwe nibyariye, ati: "Barampamagaye, barambwiye ngo yazanye ikamyoneti, yapakiye ibintu byose byose, harimo salle à manger ya Libuyu nabahayemo cadeau bakoze ubukwe, harimo firigo yanjye nayo naguze mu kibina, nayo yari iri aho ariko yari iyanjye, ngomba kuzayitwara iwanjye, televiziyo yanjye ya Sayona ya 32 pouces arayitwaye, atwaye televiziyo umugabo we yari yaguriye abana be irimo YouTube, yo yari nshyashya ataranayishyura, arayitwaye, mbese ibintu byose bifite valeur." Urumva n'ikimale cyari kirimo amasahani n'ibisorori, urumva by'ibishyingiranwa byose, ngo apakiye ibintu byose aragiye. Umugabo ntabwo yari ahari, nanjye umugabo yari yagiye akora muri isiko, umugabo yari yaragiye muri nuza, muri mission, niba yari ari Butare, simbizi, urumva agiye niberaga mu majyaruguru. Hanyuma umugabo arampamagara ati: "Mama, ejo nuva ku kazi uzaze urebe ibiri hano." Yanabimbwira, ndataha, ndavuga: "Se habaye iki? Umwana yarwaye?" Nibyo bintu natekereje. Mfata inzira njyayo, mfata moto mva na Colombiere njyayo, mvuga nti byari byose saa 12, ndafata moto njye Nyabugogo nitahira iwanjye. Narahageze nsanga inzu iraka. Umva, nta kintu na kimwe yasize mu nzu, na tapis araterura aratwara, ibintu byose bifite valeur yaratwaye. Yahasize utuntu tw'udutebe turi aho ngaho dushaje. Mana yanjye, ngezeyo, umva, namaze iminsi nk'itatu ndi mu bitaro, sukari izamuka, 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 urumva? Ariko Imana iramfasha, ndongera ndi. Ese ndebye ko wakumirwa, nashaje mu minsi mikeya cyane, mbona ibintu umwana wanjye ari gukora, nta mubyeyi wabyifuza. Hanyuma Urumva? se ndibaza ibyo avuga byo kumutwara umugabo, wowe ubivugaho iki? Ariko nabuze umugabo muri uru Rwanda ku buryo njya ku mukwe wanjye? Ariko namwe mujye muvuga ibintu bifite na ntuzi. Okay, niba hari unshinja ko natwaye umugabo, ubwo azaboneka, sibyo? Ampe preuve, njye ndashaka preuve, kuko abo bose bari kumwe nawe, hari umugabo duturanye witwa Francois, byose niwe ubijyamo, aprofita faiblesse y'umwana wanjye w'uburwayi bwe, kuko njye sinemera ko ari muzima na n'ubu. Baransebeje, urumva? Uwo mugabo rero, kankubwira ikintu dupfa. Naguze aho munsi yiwe, ni umuturanyi wanjye. Naguze mpaza anyita umukongomani, ngo ndi umukongomani. Si uriya mukongomani yahaguze ate? Urumva, ninde wahamurangiye? Mbese ni bya bindi abanyarwanda banga umuntu kubera ko wenda hari icyo None se kubera ko hari icyo yagezeho. Urumva? None uwo arangije aransebya muri quartier. Ngewe nimpuguka, uriya mugabo nzamujyana mu ntuzi, mu nkiko, hanyuma ambwira ukuntu ngewe umukwe wanjye nta n'amafaranga agira. Reka nkubwire, nta n'ubwiza agira. Ni gute ngewe najya ku mukwe wanjye? My dear, ni gute? Ibyo bintu. Ngewe mu ndangagaciro mfite, uzafata inzira, nturi umunyamakuru, uzafata inzira ahantu nirirwa cyane, iyo karitsiye nta nubwo nyirirwa, ndakubwira ngo ubu ndi ku Muyange, nushaka utega unsanga wundi, urumva? Nkwereke urugo nkoramo ikiraka, urumva? Bakubwira ngo mpagera ryari, mpava ryari, hanyuma ufate inzira ujye kubaza nyiri La Colombière, niwe unzi, dukoranye 26 ans, ubaze abakozi dukorana niba hari muri 26 ans hari reproche nimwe nigeze mbona. Ngewe ndiyubaha, my dear, ndiyubaha. Ibyo bintu bya Francois n'umukobwa wanjye aprofita mu ntege nke afite, umwana wanjye yagiye atya, aragenda aza yuzuye tatouage, niba baramushyizemo amadayimoni, niba baramushyizemo ibiki, umwana wanjye yarasara, yarasaze, yarasaze. Ubu nkubwira bagiye mu nkiko, umugabo we kumusupporta byaranze. Ejo bundi mushiki w'umugabo we niwe wabinyibwiriye ati ubu bari muri divorce. None babonye bagiye kujya muri divorce, bahimba ibintu, urumva? Bati ngewe nagiye, ati ngewe nagiye kubera ko mama yasambanaga n'umugabo wanjye. Ngewe nsambana na Christophe? Uretse na Christophe nta n'undi nasambana nawe. Nemera Imana. Muzajya muri Saint Michel, muri Le Messager du Christ, mumubaze niba hari icyo banshinja. Njye ntabwo nsambana, ntabwo nsambana. Uretse na Christophe nta n'undi nsambana nawe, nta n'undi nasambana nawe. Nemera Imana yo mu ijuru.